Then I saw another angel fly in the midst of heaven, saying with a loud voice, "Fear God and give glory to him, for the hour of his judgment has come, and worship him who made the heaven and earth, the sea and spring of water." Mwene data Berase. Karame. Mwari maze iminsi ndakwifuza kugira ngo tuganire ku bibazo bimwe bimwe bijyanye na Bibiliya, kuko ni ibibazo bikunze gushika kumbure bikabazwa, ariko kenshi inyishu ziratangwa nk'uko bisanzwe. Ariko nagira noneho mbaze utu tubazo dukenye, hanyuma namwe mugire icyo mwotwunganira. Ye, urakoze mwene data Joseph. Nanjye igihe kinini maze kumva inkuru zawe nifuje kubonana nawe, noneho Imana ishimwe kuko tubonanye. Murakoze cyane, nishimwe rwose. Ikibazo rero waba ufite, ko ijambo ry'Imana ari ryo rituyobora twese, baza turagusubiza twifashishije iryo jambo. Ikibazo cya mbere mfise ni ikibazo abantu bakunda kubaza bati: "Ubwo mwebwe abadivantisite ntabwo mwitwa abanyamategeko?" Kuko jewe iyo ndiko ndavuga ubutumwa maze kuri icyo Imana yankoreye, ngo ndababwire akamaro k'isabato, ngo ndababwire akamaro k'ibyagezwe, baca bangira ko n'umunyamategeko. Hari icyo wakunganira kuri icyo? Oh, mwene data rero, niba umuntu wese ashaka kuyoborwa n'ibyanditswe, ibyo abantu barabivuga koko. Yamara reka turebe amagambo y'Imana aboneka mu gitabo cy'uwavugishijwe n'Imana Yesaya. Turasoma mu bice 56 muri Yesaya, hanyuma turabe icyo ijambo ry'Imana rivuze ku bantu bose, atari ku badivantiste, kuko iyo bavuze abadivantisite bibwira ko ari akagwi k'abantu, ariko Imana hari icyo ivuga kandi itegeka ku muntu wese. Hano muri Yesaya 56 umurongo wa 6 hari amagambo y'Imana avuga gutya, ngo dusome mu izina rya Yesu. Amen. Ngo: "Kandi abanyamahanga bahakwa ku Uwiteka, bakamukorera bakunze izina ryiwe, bakaba abagaragu biwe, umuntu wese akeza isabato ntayice, agakomeza isezerano ryanjye." Indwi ngo: "Abo nabo nzabageze ku musozi wanjye wera, mbanezereze mu nzu yanjye y'urusengero. Ibitambo byabo byoswa n'amaturo yabo bizemerwa bitambirwe ku gicaniro cyanjye, kuko inzu yanjye izitwa inzu yo gusengerwamo n'amahanga yose." Ku murongo wa 6 ahahera havuze ngo umuntu wese, ntabwo ari umudivantiste gusa. Rero iyo bivuzwe ngo umuntu wese, kumuresoma muri Bibiliya y'Ikirundi, umurongo wa 6, kuko iri jambo rivuze ngo umuntu wese ntabwo ari umusa n'umudive yavuzwemo hano. Ni ukuvuga ari wowe, ari uyu, ari umukatolika, ari umuyisilamu, umuntu wese mu baremwe noneho. Reka asobe mu nk'uko wisabye mu gitabo cy'Ikirundi: "Kandi n'abanyamahanga bifatanya nanje Uhoraho kugira ngo bankorere, bakunde isezerano ryanje, babe abasavyi banje, umuntu wese aziririza isabato ntayikengere, akabangiriza isezerano ryanje, abo nabo nzobashikana ku musozi wanje wera, mbanezereze mu ngoro yanje yo kunsengeramwo. Ibimazi byabo byo koswa n'ibyo gukererwa bizokwemerwa ku gicaniro canje, kuko ingoro yanje izokwitwa inzu yo gusengerwamo n'amahanga yose." Ngira ngo rero mwene data urumvise ko ngo ari umuntu wese. Ni ukuvuga uwo muntu wese rero afite amahirwe y'agahe ko kubaha Imana no kuziririza isabato ntayikengere. Kuri uwo murongo wa 6 mu Kirundi babivuze neza cyane. Twazanye Bibiliya z'indimi zinyuranye. N'uwo ushaka akareba mu y'Icyongereza, kuri uwo murongo wa 6 havuga ngo umuntu wese ashaka gukorera Uwiteka ngo amubere umusabyi, akunda izina ryiwe. Ngira ngo umuntu ukunda izina ry'Uwiteka hari ibyo yamusabye. Nibyo by'ibyo rero, niwe muntu wese. Wongeye gusoma ku murongo wa 6, havuze ngo kandi abanyamahanga bahakwa ku Uwiteka, bakamukorera, ngo bashaka gukunda izina ryiwe. Nta muntu rero yakunda izina ry'Uwiteka atagendera muri iki cyagezwe, kuko bibavuze ngo umuntu wese aziririza isabato ntayikenye. Murakoze cyane. Ngira ngo sinzi niba bano mbishiye nishinze ibyanditswe, nta rindi nokongera, kuko Imana niyo itanga ibisubizo. Kubw'umurongozi wacu ari Bibiliya, igitabo cyera cy'Imana, iyo nyishyura tomo genda yumva, ndatombokewe, ndasobanukiwe. Urakoze cyane. Kiretse gusa bene data kumbure bataratora inzira nk'iyi, birabagora gutahura kuko uwo muco utarava muri iki. Nizera ko Imana, kuko dushishikara kubasengera, izokomeza kugira igisubizo kuri bo. Ndetse ni ukunganira ugafata n'iri somo ryo muri Yesaya 58, kuko abavandimwe bacu natwe ubwacu muri Yesu, Imana ishaka idini itaryarya. Muri Yesaya 50. Utarasoma 58, hari ikibazo kije kije aho nyine. Hari amajambo dusoma mu Byahishuwe Yohana 1 ku murongo wa 10, avuga yuko umunsi umwe Yohana yari muri mpwemu ku munsi w'Imana. Hanyuma hacaboneka n'ijambo riri muri Yesaya 58 13. Ayo majambo wewe woyadusobanurira gute kugira ngo tumenye icyo Yohana ariko aravuga, umunsi ariko aravuga uwo ari we? Ye, mu by'ukuri reka wenda dusome muri Mariko, niho duhera, kuko uriya murongo wa 10 wo mu Byahishuwe 1, ubwo yari mu mpemu, ari mu mwuka, hariho ikintu cyari kibaye. Ni uko yavuze ngo umunsi w'Umwami. Ngo ku munsi w'iki? Umwami. Muri Bibiliya rero hari amagambo avugwa muri Mariko igice cya 6, kugira ngo twumve umunsi w'Umwami, uwo munsi w'Imana ni uwo. Mariko 6, duhereye ku murongo wa 1 tukageza uwa 5, habonetse amagambo y'Imana avuga ngo umunsi w'isabato agenda anyura mu mirima y'amasaka, abigishwa be baca amahundo, bayavunga mu ntoki zabo, barayahekenya. Nuko Abafarisayo bamwe barababaza bati: "Ni iki gitumye mukora ibizira ku isabato?" Yesu arabasubiza ati: "Mwari mwasoma icyo Dawidi yakoze ubwo yo yasonzaga, we n'abo bari bari kumwe, ko yinjiye mu nzu y'Imana, akenda imitsima yo kumurikwa, akayirya, akayihaho n'abo bari bari kumwe, amategeko atemeye ko abandi bayirya keretse abatambyi bonyine? Kandi arababwira ati: 'Umwana w'umuntu ni umwami w'isabato.'" Nuko rero ku munsi w'umwami, umwami cyangwa umunsi w'Imana, mbese ntiwizera ko Kirisito ari Imana nzima? Yeah. Noneho rero umwana w'umuntu ni umwami w'isi. Noneho ku munsi w'umwami wacu ni ku isabato. Ahandi wabibona se uwo tubonera, cyangwa hari uwobona ahavuga ngo hariho uwundi munsi w'umwami utari isabato, Bibiliya ikaba yobyerekana? Ntabwo haboneka, kuko icyo ni ikibazo cama cyaje. Kumbure tuba turacishura muri ubwo buryo, abantu bakagira amakenga. Wewe noneho ubaye nk'uwa kabiri, ubaye nk'uwa gatatu, ubaye n'abantu benshi benshi tumaze kuganira bakatwishyura nk'uko nanjye niko nishyura nisunze icyo Bibiliya imbariye. Ye, hahandi muri Yesaya rero 58, ni uko Imana ishaka idini itari indyarya. Ntabwo nshaka ko dusoma ico gice cyose, ariko amajambo ahaboneka ni amagambo avuga kwisonzesha, kwiyiriza ubusa usenga, nk'uko twebwe tubikora na bene data bakabikora. Ariko tugeze kuri wa murongo wa 13, yavuze ko kwiyiriza ubusa ni ugutanga, ugafasha imfubyi, ugakora n'ibindi byose. Si umunsi wo kwirirwa utariye, ngo wirirwe uciragura, ngo n'amate ntiwayamize, oya. Ariko ngo ibyo byose nimumara kubikora. Nturekere aho, ahubwo ngo nuhindukira ukandagira isabato, bigusuzuriza. Urakoze. Noneho umurongo wavuze ko ari umurongo wa kangahe? Ni igice cya 58, wa 13 na 14. Ushobora kuhasoma? Ushobora kuhasoma, nta kibazo. Gusoma mu izina rya Yesu. Amen. Niwakura ikirenge cyawe ntukandagira isabato, ukareka gukora ibyo wigombera ku munsi wanjye wera, ariko ukita isabato umunsi w'umunezero, mbere umunsi wanjye wera ukawita uw'icyubahiro, ukawubaha, ntukore ibyo ugomba ubwawe, ntiwironderere gukora ibyawe, ntiwirirwe mu bijyandijyandi by'ubusa, nuko uzonezererwa jyewe Uhoraho, nanjye nzoguha kugenda ujandagira ku mpinga z'imisozi yo mu gihugu, kandi nzogutumikisha ya sogokuruza Yakobo w'akanwa kanjye, jyewe Uhoraho ariko kabivuze. Amen. Amen. Ngira ngo rero ibyo Uhoraho avuze ntawakwirirwa abihaririza. Oya, ni ukuri gutomoye, ni ukuri gusesuye. Hari kandi kabazo mfise. Karibu. Ko nagize amahirwe nkakubona, biranezereye cyane. Amen. Iyo tuvugana na bene data, kandi Imana ishimwe cyane kuba yaramfashije kugira ngo nsubire gusoma nisunze wa murongo wo muri Yesaya 8, umurongo wa 20. Dukunze guhura n'abantu benshi ndiko ndababwira iby'amategeko y'Imana. Iyo mvuga amategeko y'Imana ko akwiye kwitonderwa, bakanyishura bati: "Mwene data, warazimiye, kuko amategeko yari aya Mose yarakuweho." Ubwo hari ibihamya by'ukuri, nk'uko mba ndiko ndabivuga, jewe ndashobora gusoma nkabona hari igihamya nawe wobona cyokwemeza ko amategeko y'Imana agikora. Kandi iyo tuvuze amategeko, umengo ni isabato irimo aho, umengo ntibitandukana. Ntukekeranye, kuko havuzwe amategeko turabona ibihamya nka bibiri cyangwa bitatu bishobotse. Ngira ngo muri Yesaya 8 hari amajambo y'Imana avuga ngo nimusange amategeko y'Imana n'ibiyihamya. Abazavuga ibidahwanye n'iryo jambo bamubwira ntibuke, nta museke uzabatambikira. Kumbure wenda abantu bakwibaza ati: "Aho ni mu isezerano rya kera." Kumbure ubu Yesu amaze kuza ntibigikemuye. Yesu yavuze muri Yohana 14, umurongo wa 15, aravuga ati: "Nimunkunda muzitondera amategeko yanjye." Uwo ni Yesu avuze. Ese tumuvuguruza? Ntitumuvuguruza. Uvuze ko umukunda, witondera amategeko yiwe. Mu butumwa bwiza bwa Matayo, igice cya 5, ku murongo wa 17, abo bavuze ko ngo Yesu yaba yarayabambye, reka tumubaze twisunze ibyanditswe byiwe. Ugomba tubaze nde? Yesu. Urakoze cyane. Nta wundi tubaza. Tubaze. Hari umugabo yise umwana we ngo Baza Yesu Dani. Iryo zina nararikunze cyane. Baza Noneho Yesu agusobanurire. Noneho rero ku murongo wa 17 hari aya magambo avuga ngo "Mwitekereza ko naje gukuraho amategeko cyangwa ibyahanuwe." Ninde? Ni Yesu. "Sinaje kubikuraho, ahubwo naje kubisohoza. Kandi ndababwira ukuri yuko ijuru n'isi kugeza aho bizashirira, amategeko ntazavaho inyuguti imwe cyangwa agace kayo gato, kugeza aho byose bizoshirira." Hanyuma mu Kuvayo, igice cya 20, yerekana urutonde rw'amategeko 10, isabato ikaza ku mwanya wa kane. Uwo muntu rero yavuga ko kumbura amategeko yakuweho, ariko Yesu akaba abihakanye, kandi akaba yavuze ati: "Nimunkunda mwitondera amategeko yawe." Kandi hano akerura ati: "Ndababwira ukuri, kugeza aho isi n'ijuru bikurwaho, amategeko ntagira gute? Akurwaho n'agace n'akazapfa." Biboneka rero ko leta y'Imana yubatse ku mategeko, kandi ntiyabikiri leta ibaye yakuweho iki? Amategeko. Nuko umuntu wese ushaka kuba mu ngoma y'Imana, kuko Imana ari umwami, azubahiriza amategeko yayo adakuyeho na rimwe. Uzakoraho rimwe, Yesu yamuvuzeho aya magambo, bereka umurongo wa 19 wa cya gice cya Matayo, ngo ni ukuzica rimwe ryo muri ayo mategeko, naho ryaba ryoroshe hanyuma y'ayandi. akigisha abandi kugira batyo, mu bwami bwo mu ijuru azitwa mutoya rwose, ariko uzayakora akayigisha abandi, mu bwami bwo mu ijuru azitwa mukuru. Ni ukuvuga hariho amahirwe ku bayigisha, hariho n'ingorane ku bayakuraho ngo nubwo ryaba ryoroshye. Nta tegeko ryoroha rero, ngira ngo nta itegeko ryoroha. Nta tegeko ryoroha. Reka dufate akarorero kagufi. Kumbure turi ko turagendesha umuduga hano mu ibarabara, ariko itegeko ryoroshe ubona ko ritaremereye ni ukubona ahantu handitse speed limit, bati ni 60, ni 70, noneho nawe ukaryoherwa, ugafata akaduga kawe ugahonyera umuriro, nuko uti ni na gashyashya, wagira gutya ugasanga uri mu 80, nta n'icyo wagonze. Ni ukubera iki polisi guhagarika, ikakwaka na license cyangwa ikaguca n'amande? Uba wakoze iki? Uba warenze amategeko. Uba warenze itegeko ryerekana ko aho hantu ukwiriye kugendera muri 60. None Uwiteka avuze ati: "Nuhindukira ntukandagire isabato." Uvuze ngo yarakuweho kandi cyanditse harya. Kumbure uwo mupolisi tumubwiye tuti: "Nta cyapa nabonye, ndi mushasha aha hantu, nta cyapa nigeze mbona," kumbure yotorera cyangwa se akavuga ati: "Oh, tutari ubizi." Ariko mu gihe hariho ibyapa impande zose, nk'uko Bibiliya isabato cyanditsemo mu mpapuro zose, none ubona koko Imana izihanganira bica amategeko yayo kandi akiri ku byapa biyobora abagenzi bajya mu ijuru? Ubwo none nk'uko n'akabazo ko mu ntahuro, nk'uko umuntu yatahuye. Ubwo iki kintu cyo kuvuga ko amategeko yakuweho ntabwo ari umuzi wa Satani ubereye muri Edeni, none Satani akaba ariko arawukoresha no muri iki gihe kugira ngo ahende abantu nta mategeko ariyo, bakora ibyo Imana itagomba, baze bahinduke. Neza cyane, kuko reka dusome n'ubundi Bibiliya, tugende mu gitabo cy'Itangiriro. Tubona Itangiriro igice cya 2, niho Imana yatanze itegeko. Turasoma duhereye ku murongo wa 15. Itanguriro igice cya 2, umurongo wa 15. Ntidusoma byinshi cyane. Ngo: "Uwiteka Imana ijyana wa muntu, imushyira muri iyo ngobyi yo muri Edeni ngo ahingire ibirimo ayirinde. Uwiteka Imana iramutegeka iti: 'Ku giti cyose cyo muri iyi ngobyi ujye urya imbuto zacyo uko ushaka.'" Umurongo wa 14: "Ariko igiti cy'ubwenge kimenyesha icyiza n'ikibi ntuzakiryeho, kuko umunsi wakiriyeho no gupfa uzapfa." Mbese ni itegeko cyangwa se itegeko? Ni itegeko. Ndetse Bibiliya yavuze ngo igenza gute? Ni itegeko. Ku murongo wa 16 ngo: "Ni uko Uwiteka ategeka." Iteka Imana itegeka wa muntu. Bigaragara ko igihe cyose Imana yavuze itegeka. Hanyuma Satani azana uburiganya, aramubeshya. Yaje amwibarisha utubazo tubona mu Itanguriro igice cya 3, mu gice gikurikiyeho mu Itangiriro nyine, ngo: "Inzoka yarusha uburiganya inyamaswa zo mu ishyamba zose Uwiteka Imana yaremye. Ibaza uwo mugore iti: 'Ni ukuri koko Imana yaravuze iti: Ntimuzarye ku giti cyose cyo muri iyi ngobyi?'" Umva nawe ko Imana yari yamaze kubaha ibyo kurya, ikabaha ibiti, bari gutungwa n'iki kandi yabemereye kurya? Ariko Satani umuriganya aza avuga ngo: "Ni ukuri koko Imana yari ababujije kurya ku giti cyose?" Umugore arayisubiza ati: "Imbuto z'ibiti byose muri iyi ngobyi twemererwa kuzirya." Umurongo wa 3: "Keretse imbuto z'igiti kiri hagati y'ingobyi, nizo Imana yatubwiye iti: 'Ntimuzazirya, ntimuzazikoreho mutazapfa.'" Umurongo wa 4: "Iyo nzoka ibwira umugore iti: 'Gupfa ntimuzapfa.'" 5: "Kuko Imana izi yuko ku munsi mwaziriyeho amaso yanyu azahweza, agahindurwa nk'Imana, mukamenya icyiza n'ikibi." Nagira ngo nkubwire rero, muvandimwe, mwene data dusangiye urugendo, kugira ngo n'abashobora kubona no kumva iki kiganiro cyacu basobanukirwe n'iki kintu: Imana yarategetse, ntiyisubiye ko. Kandi Satani we yaje abeshya ngo ni koko Imana yababujije kurya ku bintu byose. Kandi ikimbabaza. Cyobabaza n'ubundi ashobora kumva iki kiganiro, ko uyu mugore yari amaze gusubiramwo iri tegeko, kuki yemeye kurya kuri izi mbuto? Ni uko yemeye guhendwa n'inzoka, akumva ko hari ikindi kibaye. Uko niko abavandimwe bacu, bene data b'abakristo, basubira mu magambo y'Imana yanditse muri Bibiliya, ariko bakica ayo mategeko. Urakoze cyane, icyo ni ikibazo cyiza. Hari ikindi kibazo gikunda gushika, nk'abantu kumbure bavuye hanze y'ishengero rya Seven Day Adventist. Navuze ko ndakubaza utubazo dutandukanye, sindi kuri sujet imwe. Rwose nta Ndacanga. kibazo, nta kibazo. Iyo Reka bavuye mu tureke ishengero, turasangira. Kumbure barabatijwe, mugabo iyo baje mu muco wa Seven Day Adventist, biragaragara ko mubigisha bagatahura kandi bagasabwa no kubatizwa. None biremerwa ko babatizwa, cyane nk'umuntu w'umurongozi abatijwe, kumbure yafashe Imana yamumurikiye uwo muco mugenderamo w'abasenga ku munsi w'indwi, haba hariho ikosa ryoba ryogaragara ko uyu murongozi yakoze ibitameze neza? Ah, urakoze cyane. Ndagira ngo twifashishe n'ubundi Bibiliya. Tubanza kwibaza: mbese uyu muntu yabatijwe nande? Iyo dusomye muri kiriya gitabo cy'Ibyakozwe n'Intumwa, igice cya 19, tuhabona icyitegererezo cy'abantu bari barabatijwe, ariko igihe bakira ubutumwa bwa Kristo barabatijwe. Amen. Abo nabo reka tubasome aha hantu kugira ngo bidufashe, kuko ibihamya, ibishinga ntahe ni Bibiliya gusa. Hariya mu Byakozwe n'Intumwa 19, tuhabona ngo abigishwa ba Yohana Umubatiza baje kuzura umwuka. Biboneka yuko hariho ikintu umuntu aba ahajije cyangwa aba abura. Apolo akiri i Korinto, Pawulo anyura mu bihugu byo haruguru, asohora muri Efeso. Aha ni muri Efeso. Asangayo abigishwa bamwe, arababaza ati: "Mwahawe Umwuka Wera mutangiye kwizera?" Baramusubiza bati: "Ntabwo twari twumva yuko n'Umwuka Wera yaje." Arababaza ati: "Mwabatijwe mu batizo ki?" Baramusubiza bati: "Umubatizo wa Yohana." Pawulo ati: "Yohani yabatije umubatizo wo kwihana, abwira abantu kwizera uwuzaza hanyuma ye, ari we Yesu." Babyumvise batyo, babatizwa mu izina ry'Umwami Yesu. Pawulo amaze kubarambikaho ibiganza, Umwuka Wera bazaho, bavuga izindi ndimi, barahanura. Abo bose bari nka 12. Ngira ngo, mwene data, biragaragara ko aba bantu bari barabatijwe mu mubatizo wande? Wa Wa Yohana. Yohana. Ariko abagiye kubatizwa na Yohani bose ntabwo baje kuri Pawulo, ahubwo hariho ikintu aba bantu bari bungutse. Hari ikintu aba bantu 12 bari bamenye batari basanzwe baramenye, kuko igihe Yohana avuga ibyo kubatizwa, ngo abantu bose baraje, n'abasirikare bo kwa Herodi, nk'uko tubibona mu gice cya 4 cya Matayo, ngo bose baraje nyine. Umugenzi wo kubatiza banyura mu mazi, bu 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 bu, barabatizwa. Bigaragara rero yuko aba bantu bari barabatijwe, ariko ababatijwe na Yohana bose ntabwo basanze Pawulo, ahubwo abo bantu hariho ikintu babonye batari barabonye igihe baza babatizwa bigendera. Byari umugenzo usanzwe, ariko noneho kuko bamaze kumva ko hari ikindi kintu, ari cyo mbaraga yavuzwe y'Umwuka we. Niyo mpamvu iyo umuntu ahamagawe n'Umwuka Wera, ntabwo twebwe dutegeka abantu kubatizwa, ahubwo Umwuka Wera niwe atuma bagenza gute? Murakoze cyane, niba batuma babatizwa. Iyo ni inyishu nziza. Kumbure bo biyumvira ngo n'Abadivantisite babahata, ariko twisunze ijambo ryanditswe mu gitabo cera, biragaragara ko ari Mwuka Mpwemu w'Imana aberekeza ati: "Nimukora ibi bintu." Nimukora ibi bintu. Kandi ni byiza. Ikibazo kindi gikurikira, murabona dusenga mu mashengero atandukanye, kandi amashengero menshi afise abantu benshi cyane b'ikirenga. Hari n'ishengero nigeze kumva rifise 2 biliyoni. Nk'ishengero ry'Abaroma rifise 2 biliyoni. Hanyuma urakurikiramwo za Anglikana, za Orthodoxe, za Pentecoste, za Methodiste, abandi bakaba amashengero mato mato. Mbega abo bantu nibwo baba batagendera batubahiriza amategeko y'Imana, kandi mu ruhande rwanjye ndazi ko amategeko ari iciro umuntu arabira kugira ngo amwe amutaguze icyaha. Mbega none Imana izoshobora kurimbura abantu bangana gutyo, 2 biliyoni? Imana si nyembabazi mu kivi bizera Kirisito wenyine ata kibazo? Urakoze cyane. Mu by'ukuri muvandimwe, ntitwibeshye kuko Imana si umukene. Imana ifite kugira neza, ariko Imana ni umwami n'umutegetsi, ntizihanganira umuntu wese wica itegeko ry'ijoro. Reka turebe amagambo aboneka mu cyete cya kabiri cya Petero. Nzi ko abantu benshi bashobora kutwumva bakwibaza bati: "Kuki mwibanda mu Isezerano Rikuru?" Ibintu bya kera, urakoze cyane. Nicyo cyatumye ngerageza ko ikiganiro cyacu ku bibazo ubajije cyaza cyisunze amagambo yabonetse mu Isezerano Rishyashya, ariyo Umwami Yesu yavuze, ayandi akavugwa n'intumwa zagendanye nawe, arizo zabaye abahamya be. Mu icyete rya kabiri Petero yandikiye itorero ry'Imana, tubona duhereye ku murongo wa 4, igice cya kabiri. Ni Petero wa kabiri, igice cya kabiri nyine. Reka duhere ku murongo wa 4. Hari amagambo akomeye avuga: "Kuko ubwo Imana itababariye abamarayika bakoze icyaha, ahubwo ikabajugunya mu mworera, ikababohesha iminyururu y'umwijima ngo barindirwe gucirwaho iteka, kandi ko itababariye isi ya kera, ahubwo ikarokorana Nowa umubwiriza wo gukiranuka n'abandi barindwi gusa." Iri jambo wumve ngo "n'abandi barindwi gusa". Gusa. Rimwe mu Cyongereza zivuga ngo "only". "Ubwo yatezaga isi y'abatubaha Imana umwuzure, kandi ubwo yaciriyeho iteka imidugudu y'i Sodoma na Gomora, iyitwitse ikayigira ivu, ikayishyiraho kuba kabarore k'abazagenda batubaha Imana, ikarokora Loti umukiranutsi wagiriraga agahinda kenshi ingeso z'isoni nke z'abanyabyaha. Uwo mukiranutsi ubwo yabaga muri bo, yibabariza umutima we ukiranuka iminsi yose imirimo yabo y'ubugome yareba akumva." Umurongo w'9 ariho nsoreza, ngo: "Umwami Imana izi gukiza abayubaha ibibagerageza no kurindira abakiranirwa kugeza ku munsi w'amateka ngo bahabwe." Yego, murakoze. Ngira ngo icyo mvuze Taragira icyo uvuga. Ururimi ukoresha ni ururimi rw'Ikinyarwanda, ariko ndavuga, ndasoma hano, hari aho ntasobanukirwa. Usomye hariya muri Bibiliya, numva uko ntasobanukirwa niko n'ubundi atasobanukirwa. Reka tugusabe usome mu Kirundi. Nsome mu Kirundi kugira ngo kumureze. Umuntu wese ashobore kunguka. Kumva. Murakoze cyane. Nizera ko kandi ari Umunyarwanda cyangwa Umurundi azabyumva, azashobora kunguka. Dusome mu izina rya Yesu. Amen. Kuko Imana itagiriye ikigongwe abamarayika bakoze ibyaha, ariko ikabakororera ikuzimu, ikabashyira mu byobo by'umwiza ngo barindirwe gucirwa ku iteka, kandi ko itagiriye ikigongwe isi ya kera, ariko igakiza Nowa umwigisha w'ibyo kugororoka hamwe n'abandi ndwi, aho yazana umwuzure ku isi y'abatayubaha, kandi ibisagara by'i Sodomu n'i Gomora ko yabikiriye ku iteka ryo gukomvomorwa, ikabigira iminyota, ikabishyiraho kuba akabarore kabazogenda batubaha Imana, ikarokora Loti umugororotsi yababazwa cyane n'ingeso n'isoni nke z'abatirinda. Kuko uyo mugororotsi aho yari muri bo yagira akabonge uko bukeye mu mutima wiwe ukugororoka kw'ibikorwa byabo by'ubugarariji yabona akumva. 9. 9. Umwami Imana arazi gukiza abamwubaha, abigeragereza Ibigerageza, ibibagerageza. Ibibagerageza no kurinda abagabitanya bahanwa gushitsa ku munsi w'amateka. Ngira ngo uwo muntu yavuga ko isi ifite biliyoni zingahe ngo ntibashobora kurimburwa. Bibiliya, umuyobozi, ijambo ry'Imana, umucyo utuyobora, yerekanye neza na neza yuko abo mu isi ya mbere harokotse abantu umunani. Aho ni mu isi yose. Uwo muntu yakwizera Bibiliya rero akibwira ko Imana izakora ibyo twakwita délibération ku bacumura b'uyu munsi, uyu murongo urabihakanye, kuko ngo Imana ikiza abayubaha ibibagerageza, ariko abagabitanya, abakora ibizira, ibarindirije wa munsi w'amateka ngo bahanwe, ititaye ku bwinshi bwabo, kuko Imana ntibuze ibihembo. Abenshi beza ibasha kubahemba, ariko n'abenshi babizabahana, ntabwo bayirusha imbaraga. Amina. Ngira ngo basobanuke. Ndasobanukiwe. Icyo ni ikibazo gitahurika. Itagiriye akagongo isi ya kera, niko Bibiliya ivuze, ntizogirira akagongo abagabitanya bubu bica amategeko y'Imana imbona nkubone. N'abamarayika. No usomye mu gitabo cya Zaburi 111, umurongo w'7 n'uw'umunani, avuga ngo ibyagezwe byawe Mana birahamye ibihe bitazoshira, Cyose. byashyiriweho mu mateka no kugororoka. True. Wasoma mu Migani 28, umurongo w'9, havuga hati ngo uwica amatwi ngo ntiyumve ntiyumve ibyagezwe, ngo no gusenga kwiwe Ni igisesema. Ni ukuvuga uko gusenga ntabwo kwemerwa n'Imana. Wumva nyene bibabaje. Birababaje cyane. Rero je nibura ndiko ndakebura bene data boraba iby'ijambo ry'Imana rivuga, bagasubira kuri bya byagezwe na bya bishinga naye, ariryo sezerano rya kera n'irisha. Ndetse na Matayo 5, nkunganira, Matayo 15, umurongo w'8 n'uw'icenda, avuga ngo bansengera ubusa, kuko inyigisho bigisha ari amategeko y'abantu. Ayo nayo rero ni uko batoye ibyo Bibiliya itavuze, bakabigira nk'imigenzo, bagasenga ku munsi wa mbere w'izuba, bagasenga ibishusho bya Mariya na Yosefu, kandi ari ibishushanyo bya Arteme, bya Bikira Mariya n'ibindi, bakabizana bakabisimbuza ukwera kw'Imana nzima. Abo rero nibo Bibiliya ivuze ngo barindirijwe umunsi w'amateka ngo bahanwe. Ntabwo bazakira, ahubwo bazahanwa, kandi bazahanishwa ibintu bitazima. Amina. Imana ibababarire cyane. Tuvuge amina. Vuze amina noba nihenze, reka mvuge Imana itubabarire cyane. Oya, mwene data, ijambo amina ni ijambo rivuga ngo bibe bityo. Ku Mana rero, mu ijuru bavuga ngo amina, kuko amateka y'Imana ari ayo kugorora. Amina. Reka kwicuza ngo ntibavuga ngo amena, ahubwo uyu munsi abantu ntibakirwa n'umucyo bawakira, ariko abazawanga bose, ijuru mu kubarimbura, igihe Imana izaba izanye igihano cy'inkozi z'ibibi, ab'ijuru bose bavuga ngo amena, kuko amateka yawe ari ay'ukuri no kugororoka. Yeah. Hari akabazo kamwe ngomba ndangirize ko, Urakoze cyangwa cyane. tubiri gusa, niko ngomba kurangirizako. Wewe wari mu ishengero rya Roman Katolika, kandi wari igikomangoma, ndavyite gutyo, wari ufise ibikorwa, imirimo ihambaye. Ushobora kutudondera imirimo wakora kugira ngo dusobanukirwe rwego wari ugezemwo, ingene wafatwa mu ishengero, hanyuma umuco ukakwakira, ukabona ko ibyo byose ugiye kubiheba, hanyuma ugakurikira umuco? Wotuganirira bikeya? Mu bikorwa nakoze, mu by'ukuri nkimara kuvuka nabatijwe mfite ukwezi kumwe. Ubwo nakuze ndi umukiriya. Ivyo navyo birema kubatizwa umaze ukwezi kumwe? Muri Kiliziya Gatolika, uruhinja rukivuka, si ibyo gusa, ahubwo uruhinja ruvutse bakabona ruragoyagoya ntiruza kubaho, nabwo rurabatizwa. Ndetse Abagatolika babatiza n'indi korotse. Ni ukuvuga rero icyo gihe ntabwo babatiza abizeye. Ni ukuvuga nakuriye rero mu ishengero nitwa uwabatijwe. Ntibyoroshe, mugenzi. Nakuriye mu itorero nitwa uwabatijwe. Noneho igihe nari ntanguye gukura, nkiri agahungu gatoya, nko mu myaka 9, 10, nagendana n'abo bita Ingendanyi za Mariya. Ni ukuvuga ba mama bagiye mu bintu by'imiryango ya Regiyo, natwe hariho ahantu twaba turi batwigisha utuntu ko batwita ngo turi ingendanyi zande? Za Mariya. Za Mariya. Noneho ntanguye gukura no kumenya ubwenge. Nashimishijwe no kumva ko nuba umuririmbyi. Byarandyohera kuririmba mpagararanye n'abarimu baha indirimbo bita Introit, zaririmbwa mu Kilatini, ni kera cyane. Mama arazizi nyinshi. Twakora ibikorwa byo gukorera misa, bijya byo kwegera padiri, uzana akantu, umuhereza imibavu, ashyira ku ntuza, ku bumbani, arimo arayicunda gutya, naryoherwa n'akamoto k'iyo mibavu. Nkumva rero ko kuba iruhande ya padiri ari ikindi kintu gikomeye cyane. Noneho ubwo uko nakomeje gukura, nagenda nunguka, numva ashaka kurushaho kwinjira, kuko nifuje kuba umupadiri sinabishobora nkuko nabibabwiye kare. Hanyuma ariko maze gukura, nabaye umwe mu bantu basoma amasomo yunganira, hari isomo rya mbere ryo bavuga ngo ni Isezerano Rikuru, hari isomo rya kabiri riboneka mu Isezerano Rishasha, hakaba n'icyo bita Injiri. Iyo Njiri yo yasomwa n'umupadiri cyangwa uwahagaze mu cyimbo cya padiri mu gihe adahari. Ubwo rero narabaye umukuru w'abaririmbyi. Mu gukura narinjiye mu miryango, mvuye mu barejiyo ingendanyi, nabonye ko ibiryoshye nabo bamwe ari ukuba mu muryango w'abo bita abasaveri. Nabaye umusaveri. Ubwo naba umusore, nabaye umuyobozi mu basaveri, barantoranije bangira umuyobozi w'umugwi muto. Uko nakura barongera baranyongera mu muyobozi w'imigwi yose yahurira kuri santarari twariko. Noneho maze gukura, ndetse nashatse n'umugore, icyo gihe bari bangize n'umuyobozi noneho w'imigwi yose y'abasaveri, abajosisite, abaskuti. Ni ukuvuga iyo twabaga duhuye mu byo bita ngo imiryango ya Action Catholique, mba uwo hejuru muri paruwasi, ku buryo haba hari nk'inama muri diyoseze kwa musenyeri, na rumwe mu ntumwa zijyayo. Ni ukuvuga rero nta ngingo n'imwe yofashwe, nta mukobwa, nta muhungu bashobora gufungira indowa tuticaye ngo twige ibyabo, tubone ko batanze amaturo, tubone ko baza mu misa neza, mbese tubone ko ari abantu badafite agasendo. Burya rero muri Gatolika haba amategeko, ku buryo uramutse uteshutse gatoya, za misa utatonzemo, bya bindi utakoze, barakubwira ati: "Uzobanza uze mu misa inshuro 30, ubyuka saa 11, misa ya padiri yo mu gatondo, utendinga kuri paruwasi buri munsi." Utarabikora ntiwemere kubatizwa, ntiwemere gushyingirwa. Ibyo bikorwa byose narabikora, kandi ahantu hose nijye babona na marume umwe yitwa Piyo, yuko ari twe duhagarariye abandi mu ishengero rya Gatolika aho twari turi. Murakoze cyane. Mu kiganiro cyawe hajemo ijambo rivuga padere. Padere niyumviriye ishobora kuba ari ijambo riri mu Gisipanyol cyangwa mu Kilatini rivuga data. Hanyuma padere umwe, umutegetsi mukuru wo hejuru, nawe akitwa father. Bibiliya baratubwira ko ntihakagira umuntu mwokwita so kiretse ko data ari umwe, ari we mu ijuru. Abandi turabavandimwe. Abandi turabavukanye. None mwebwe aho hantu muhavuga ko iki? Mwumva ngira ngo hariho n'amakenga wowe waragize ngaho ubonye mumaze gutambuka inama. Mu by'ukuri bwa mbere nabibona ko ariko biri, ahubwo iyaba wari uzi ko izo nzego hariho padiri ariwe father, hakaba na musenyeri ariwe bita bishop, hakaba na papa. Oh, nari kuze nari yagombye kuvuga papa, yaciye. Okay. Papa rero na padiri ajya amazina yabo usanga ajya gusa. Arasa. Ariko bishop we cyangwa seigneur bisobanura umuremyi. Ni ukuvuga abo ni ba bandi Bibiliya ivuga ko bazicara mu rusengero rw'Imana bakiyerekana nk'Imana, kuko bihaye amazina y'Imana ubwayo. Noneho rero nkiriyo nta kintu nabibonaho, ariko kubwo kugira neza ko Imana, amaze kubona umucyo, nibwo nabonye ko abo nita ba father cyangwa ba data atari bo. Ahubwo nagira ngo nkubwire, kumbure utarabayeyo, hariho abandi bitwa ababikira, badutegeka ko tubahamagara ba mama. Ugasanga umuntu w'umukecuru arimo arabwira umukobwa w'inkumi yambaye ivara mu mutwe, ngo mfashe ibi mama, ukumva amwita mama, kuko ariko bigishije abantu. Ni ubuhumyi buteye ubwoba kumva umuntu w'umusaza abwira umusore ngo nuko arangije amashuri yo muri semineri ngo ni se wiwe. Uko niko banjimije benshi mu isi. Ngira ngo nkimara kubisobanukirwa, nicyo cyatumye mvuga nti: "Uhereye none mfite Data umwe, Imana, kandi n'uwanyumva yumve ko dufite Data umwe, Imana, abasigaye bose turabavandimwe." Kuko zaba intumwa Petero, reka turebe intumwa Petero hariya mu cyete cya Petero. Petero. Petero wa mbere. Igice cya kangahe? Igihe yariko arahanura abashingantahe. Igice cya gatanu ndibaza. Yeah. Igihe ariko arahanura abashingantahe cyangwa abakuru b'itorero, aya magambo yarayavuze ngo, soma mu Kirundi. Kugera hehe? Urasoma kumbure. Ize gatanu. Wa ugeze kane. Kane. Petero ahanura abakuru b'ishengero. Abashingantahe b'ishengero bo muri mwebwe ndabahanura, kuko nanjye ndi umushingantahe mugenzi wanyu, kandi ndi icyabona cy'imibabaro Kristo yababajwe, kandi ifatanije namwe ubwiza buzohishurwa. Muragira ubusho bw'Imana bwo muri mwebwe, mutaburagira nk'abagoberewe, ariko mubikunze nk'uko Imana igomba. Ntimuburagirishwe no kurondera inyungu mbi, ariko muburagire mushize igikonyo. Kandi ntimuragire nk'abatwaza amanyama amasho mwagabanganirijwe, ariko mube ibyitegererezo by'ubusho. Nuko umwungere mukuru niyerekanwa, muzokwambikwa mu mitwe igitsibo cy'ubwiza kitazoshira. Amen. Amen. Ngira ngo birumvikanye neza. Uyu Petero yavuze ati: "Abakuru b'itorero bo muri mwebwe ndabahanura, nk'uko nanjye ndi umukuru mugenzi wanyu." Umva, ntabwo ari data, si na papa. Ntabwo ari bishop. Ntabwo ari bishop. Ni umushingantahe w'ishengero. Ni umuyobozi, ni ukuvuga ati dufatanije ibikorwa. Ndetse yavuze ngo n'umugabo wo guhamya imibabaro yande? Ya Kristo, nk'uko natwe ariko turi uyu munsi kandi dufatanije ubwiza buzagira gute? Buzahishurwa. Ngo muragire umukumbi w'Imana wo muri mwebwe, mutawurinda nk'abahatwa, ahubwo muwurinde mubikunze nk'uko Imana ishaka, atari kubwo kwifuza indamu mbi, kwa kundi umuntu avuga ati: "Ntegerezwa kubwiriza nkabona iki, hano amafaranga nta hano," atari bwo kugira gute? Kwifuza indamu mbi, ahubwo kubw'umutima ukunze, kandi mudasa n'abatwaza iki? Igitugu abo mwagabanijwe, ahubwo mube ibyitegererezo by'umukunzi. Kuvuga twebwe umuntu w'Imana, umuyobozi, ubu yari akwiye kuba padiri, akwiye kuba icyitegererezo cy'ubusho ayoboye, kuko ku murongo uheruka havuze ngo umutahi cyangwa umwungeri nawe, nawe ninde? Yesu Kirisito. Hari ibibazo byinshi, hari ibibazo byinshi nari kukubaza. Ndumva ni byinshi, ariko ngomba ngarukirize ngaha, ni byinshi cyane. Kugira turangirize ngaha, kumbure twaruha akandi kanya tuzosubira tuganira. Ikibazo cya nyuma ni iki, kandi icyo kijyamo no kurangiza iki kiganiro cyacu. Ijambo ry'Imana muri Yohana 4, sinibuka, 22 n'23 n'24, niba ntihenze. Nta ngorane, turareba. Turareba, avuga ngo Imana ikwiye gusengwa mu mpwemu no mu kuri. Ariko noneho uno munsi we warabaye Umukatolika, nicyo gituma ndiko ndakubaza utubazo dukeya. Ni kubera iki mukoresha ishapure, mugakoresha ngo amazi ahezagiye, mugakoresha imisaraba myinshi iriko agacapo ka Bikira Mariya n'ibindi? Ikibazo kirimo byinshi, hari byinshi biri harya. Mwebwe murumva mutaba, sorry, abantu ukiri muri mu gusenga muri buriya buryo ntabyo watahura, ariko uno munsi wobwira abandi iki ingene bakwiye gusenga Imana wisunze ririya jambo? Urakoze cyane. Mu by'ukuri. Uyu munsi icyo natekerera cyangwa se nahanura abavandimwe bene wacu bakiri muri kwa gusenga k'ubujiji, ni iri jambo rivuga ngo iminsi y'ubutamenya Umwami Imana yarayirengagije, igahamagarira abantu bose aho bari kwihana. Kuko iyo watubaza nkiriyo, hariho abatubaza ati: "Kuki musenga mufashe amashapure, mufashe ibishushanyo?" Hari ibyo, ni ijambo rivugitse mu Gifaransa ngo ni matériel didactique, cyangwa se ni ibikoresho by'imfashanyigisho. Ariko ubwo namara kubona umucyo ngasobanukirwa, kuko niba bazana ishusho ya Yesu, niba bazana iya Bikira Mariya, niba bazana ndetse n'ishusho y'Imana, barayerekana data nk'igisaza gifite ibyanwa byinshi cyane, noneho Yesu bakamwerekana nk'umuntu w'agasore, hanyuma Umwuka Wera bakamwerekana nk'inuma. Ibyo bicapo birahari, barabikora. Ariko icyo ijambo ry'Imana rivuga ni iki? Mu gitabo cya Yesaya, ibice 45 cyangwa 46, niho hari aya magambo. Yesaya, Imana yaravuze kandi Imana ntihinduka. Ya Imana yaravuze kandi Imana ntihinduka. 45. Reka washaka dusome uhereye ku murongo wa 5, hanyuma turaza no muri Yesaya 46, turahasoma amagambo makeya. Ni njye Uwiteka, nta wundi, nta yindi mana ibaho atari jye. Nzagukenyeza nubwo utigeze kumenya, kugira ngo uhereye iburasirazuba ukageza iburengerazuba bamenye ko ari nta yindi iriho atari njye. Amen. Ubwo nibyo Uwiteka yankoreye. Ibyo Uwiteka yankoreye mu by'ukuri. Ku murongo wa 18, aho nyine muri icyo gice, muri icyo gice, haravuga ngo: "Kuko Uwiteka yaremye ijuru, ari we Mana, ari we yaremye isi akayibumba akayikomeza. Ntiyayiremye idafite ishusho, ahubwo yayiremeye guturwaho. Avuga ati: 'Ni njye Uwiteka, nta wundi ubaho. Sinavugiye mu rwihisho, ahantu ho mu gihugu cyo mu mwijima. Sinabwiye urubyaro rwa Yakobo nti: Muranshakira ubusa.'" Reka tugende tugere mu gice cya icyo gice, dusubire ku murongo wa 15: "Mana ya Isirayeli, Umukiza, ni ukuri ni wowe Mana yihisha. Bazakorwa n'isoni bamware bose, abarema ibishushanyo bazamwarirwa hamwe." Kuvuga ababirema bazakorerwa n'isoni hehe? Hamwe. Uraba wibutse iyo mirongo cyangwa turayibuka? Ndayibuka. Noneho ku gice cya 46, ku murongo wa 5, nshaka ko tunyarutsa. Uhoraho Imana ya Isirayeli arabaza ati, umurongo wa 5: "Mwampwanya nande duhwanye, kandi mwashushanya nande twaza?" Murakoze. Ngo basukanura izahabu mu mufuko, bagera ifeza ku minzani, bakagurira umucuzi akabacuriramo ikigirwamana, bagahera ko bakakikubita imbere bakakiramya, maze bakagiheka ku bitugu, bakakijyana bakagishinga mu kibanza cyacyo, kigahagarara aho bagishinze. Aho ntikizahishingura, nubwo umuntu agitakira ntikibasha kumusubiza cyangwa ngo kimukize ibyago agize. Ngiyo inama. Icyo kintu bacuze, icyo kintu bakoze, ntacyo kizamara. Kumbure isomo rya nyuma ni muri Zaburi 115, kuko bavuze ngo ni imfashanyigisho. Njyewe maze kubona uyu mucyo, ndashima Umwami cyane. Nuko nabonye aya magambo yo muri Zaburi ya 115, duhereye nko ku murongo wa 2, havuga ngo: "Kuki abanyamahanga babaza bati: 'Imana yabo iri hehe?'" Inyishu ndabaha ni ngo: Imana yacu iri mu ijuru. Ku murongo wa 3, yakoze ibyo yashatse byose twadondaguwe muri Yesaya 45. Ibyo yashatse byose yaragenje gute? Yarabikoze. Umurongo wa 4 ngo: "Ibishushanyo ba bandi basenga ni feza n'izahabu." Ni bande? Ni ba Bagatolika bacu bari babiri, kuko Yesaya yarabibona no na mbere hose. Ubuze ngo basenga ibishushanyo ni bande? Bibiliya niyo iriko irabivuga. Umurongo wa 4 nawe haraba ngo: "Ibishushanyo ba bandi basenga ni feza n'izahabu, umurimo w'intoki z'abantu. Bifite akanwa ntibivuga, bifite amaso ntibirora, bifite amatwi ntibyumva, bifite amazuru ntibinukirwa, bifite intoki ntibikorakora, bifite ibirenge ntibigenda, kandi ntibivugisha imihogo yabyo. Ababirema bazahwana nabyo mu byiringiro byiza." Dufashe usomere abantu bashobora kumva Ikirundi kuri iyo Zaburi ya 115, uhere ku murongo wa 2. Abibwira ngo ibi bishushanyo ni imfashanyigisho, Imana ivuze iti: "Oya." Soma umurongo wa 2 gukomeza ugeze hariya ku murongo w'7. Okay, murakoze cyane. Reka dusome mu Kirundi, kumbure batumva Ikinyarwanda. Niki gituma abanyamahanga babaza ngo: 'Imana yabo iri hehe?' Ariko Imana yacu iri mu ijuru, yakoze ibiyihimbaye byose. Ibigirwamana byabo ni feza n'izahabu, n'ibikorwa by'amaboko y'abantu. Bifise akanwa ntibivuga, bifise amaso ntibibona, bifise amatwi ntibyumva, bifise amazuru ntibimoterwa, bifise intoki ntacyo bikora, bifise ibirenge ntibigenda, kandi ntibivugisha imihogo yabyo. Ababikora bazohwana nabyo, mbere n'uvyizigira wese. Na Yesaya rero 46, umurongo wa 5 wa 6 kugeza 7, havuze ko ibyo bishushanyo bakora ngo n'uje kugitakambira, ngo barabirema bagahondagura n'imisumari, abandi bagacurisha inyundo, barangiza ngo bakagiheka. Ese Imana irahekwa? Ntabwo ihekwa, Imana ni mpwemu. Noneho kuko Imana ari umwuka, nubwo babyikubita imbere, ngo n'ugize ibyago akaza kugitakira, ntacyo kimufasha. Njyewe rero maze kubona uwo mucyo, njye mbona inama ntanga ari uko abantu bava inyuma y'ibyo bintu babeshywa ngo ni imfashanyigisho, kuko Imana yabajije ngo: "Mbese munshushanya nande dusa?" Hari uwayibonye? Ninde mwongereranya? Mungereranya nande duhwanye? Ninde ahwanye n'Imana? Nta n'umwe. Ubwo rero ni iki kintu cyiza cy'uko Imana ari Imana, igahabwa icyubahiro, ntibangikanywe n'ibindi. N'ubundi itegeko rya mbere mu mategeko yaryo 10 rivuga ngo: "Ntimukagire izindi mana mu mbangikanye." Ubwo rero ababirema bivuze ngo bazahwana nabyo, na wa wundi yizera ngo ni ukuvuga uwabiremye ni umwe. Hari n'abibwira, mwene data, ngo ko ari jye, ngo ko atari jye nabikoze, ngo ko navutse nsanga ari uko bimeze, ngo nanjye ngo Imana izahana ababikoze. Ariko hano Bibiliya ivuze ngo: "Ababirema bazahwana nabyo mu byi Zigira. Reka kwizigira ibipfuye bitagira umumaro, ahubwo umuntu wese yizigira Uwiteka ukora Imana yacu. Amen. Ndetse ku murongo wakurikiyeho wa 9 havuze ngo: "Wa bwoko bwa Isirayeli we, wiringire Uwiteka, niwe mutabazi wabo n'ingabo ibakingira. Wa nzu ya Aroni we, wiringire Uwiteka, niwe mutabazi wabo n'ingabo ibakingira. Mwabubaha Uwiteka mwe, mwiringire Uwiteka, niwe mutabazi wabo n'ingabo ibakingira." Rero kuri 9 ugeze 11, n'abasoma Ikirundi babyumve neza, ni ukuvuga be kongera kwiringira ibitagira umumaro, ahubwo biringire ya Mana yakoze ibyo yashatse byose. Amen. Yemwe Bisirayeli, nimwizigire Uhoraho, niwe mutabazi wabo, niwe mutabazi wabo n'inkinzo yabo. Yemwe ab'inzu ya Aroni, nimwizigire Uhoraho, niwe mutabazi wabo n'inkinzo yabo. Yemwe abubaha Uhoraho, nimwizigire Uhoraho, niwe mutabazi wabo n'inkinzo yabo. Urakoze. Amen. Amen. Ni ukuvuga ntitwongere kwiringira ibishushanyo, ahubwo twiringire Uwiteka yakoze icyo yashatse cyose. Ibyo bishushanyo nta mfashanyigisho irimo, ahubwo ni ibiyobya abantu bakazarimbukira ibyo none uhereye. Murakoze cyane, mwene data. Amen. Murakoze rwose ku bibazo nari mfise mushoboye kunyishura. Nizera ko. Ibi bibazo tuganiriye bizofasha benshi babyumviriza. Kandi nibaza ko iki kiganiro kizoshika kure, ndazi kizobonwa na benshi. Imana yo mu ijuru ibashoboze. Amen. Kandi nizigira ko Imana niyabikunda tuzosubira kubonana kugira ngo tuganire aya majambo yo kuba ku bwami bw'Imana. Murakoze cyane. Dusenge. Uwiteka, Dawe wa twese, ugira neza, Muremyi w'ijuru n'isi, ikiyaga n'ibirimo, izina ryawe ryubahwe. Amen. Twari imbere yawe dufise ibibazo, kandi umuyobora wacu ni Bibiliya niwaturongora. Dushimiye mwene data Merance yabanye natwe kudufasha mu bibazo bimwe tutatabura, cyangwa inyunganizi yatanze mu bibazo byinshi tutatabura. Umugirire neza, umuhezagire. Kandi aya majambo tuvuganye agiye kuzoja habona kuri za DVD, uzufasha abayumva ntibayakengere, kumbure ngo yabagije bukuru, yabagije mera, yabagijwe Merasi arishura, babone ko ari ijwi ry'abamarayika ariko baravuga. Umumarayika ntagendagenda ngo umubone, akoresha ijwi ry'abantu. Imana yabahezagiye. Nuko ndakwinginze ngo dushoboze, azushoboze n'abazobaraba bakumva iyi DVD, mu izina ry'Umucunguzi wacu Yesu Kristo, amen. Mugisha. Namwe muhezagirwe.